Sunscreen ni nziza ariko ikoreshejwe nabi nta mumaro n'umwe iguha. Nyamuneka koresha sunscreen kandi uyikoreshe neza. Impamvu wisiga face wawe cyangwa wisiga amavuta yawe meza ariko akakwirabuza, utajya wita ku gukoresha sunscreen kandi uyikoreshe uko bikwiye. Isige sunscreen ihagije kandi ukore na reapplication, kandi nanone ku mugoroba kora double cleansing. Raba ukureho iyo sunscreen wirirwanye, yikarabe neza ku buryo itari buze kugusigira clogged pores cyangwa ngo uruhu rwawe rutangire rwirabure bya hato na hato kubera utajya uyikaraba neza. Sunscreen izakurinda ama dark spot ya hato na hato, izatuma uruhu rwawe rudasaza imburagihe, anatuma na skin care ukoresha ziguha umusaruro waruzitezeho. Kugira ngo skin care zawe zikwirabuze, tangira ukoreshe sunscreen neza. Twandikire kuri iyo nimero tukugezeho sunscreen nziza irinda UVA na UVB, kandi ikaba ari na sunscreen itagusigira white cast. Bana sunscreen ukoresha ibintu bya retinol, ibintu by'amavuta akesha, brightening, ibintu bya vitamin C, bireke. Yakubujije bireke rwose.